Yesu ashimwe cyane. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kubwo imirimo itangaza kandi ikomeye Uwiteka yongeye gukora kugira ngo nongere kuboneka ku nama z'Uwiteka TV. Ni imbaraga z'Imana, ariko kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere, iciye inzira nongeye kuhagera. Nitwitije Oliva, abenshi ndabizi ko munzi, n'abataramenya kandi ndabibwiye, ndi umubyeyi, mfite abana bane, ndi umukristo wifuza guhora nkizwa, kandi nifuza kuzabana na Yesu, kubona ubugingo buhoraho, ndumva aricyo maranira kuruta ibindi byose nkiri muri iyi si. Imana ibahe umugisha rero. Reka n'ubundi mbere yuko tuganira ku ijambo ry'Imana n'ubutumwa, nababwiye ko njye ntari umwigisha. Inshuro nyinshi ntagomba naje kwigisha, ahubwo inshuro nyinshi nzanwa no kuvuga ubutumwa bwiza bw'Imana, ubw'Imana iba yageneye abantu bayo yaremye, ubw'iba yashatse kubamenyesha kugira ngo umugenzi abashe gukomeza urugendo, kandi n'uwari utentegutse abashe gukomera. Imana rero igenda itwoherereza ubutumwa, ibyo musanzwe mubizi. Reka rero tubanze tuyihamagare ize ibane natwe, iduhe imbaraga, ibitari mu mugambi wayo no mu bushake bwayo, ibyo byose imbaraga zayo zibanze zibikureho, hanyuma tubashe kuryoherwa n'ibyo yaduteguriye. Kandi nzi neza ko ibyiba yatwoherereje ari bitugirira umumaro mu buryo bwose, mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bwose. Ijambo ry'Imana n'ubutumwa bwiza bw'Imana no kuvugana n'Imana bigira umumaro munini cyane. Navuga ngo ni 99% ku kuba umuntu abayeho ku isi, uretse ko ababihishukiwe ari bakeya, ariko Imana ishimwe yuko ibyo yibwira kugirira abantu yaremye ari ibyiza atari ibibi. Mana turagushimiye, uri Uwiteka ni ryo zina ryawe. Tugushimiye kwera kwawe, tugushimiye imbaraga n'ubuntu tugirira, tugushimiye ko waturinze, kandi tugushimiye ko ukidutumaho, ndetse tugushimiye ko umwuka wawe wera ukiri muri twebwe. Tugushimiye yuko ukivugana natwe. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Turagushimiye kuko ibyo wibwira kugirira ubwoko bwawe n'ibyiza si bibi. Aya masaha rero Uwiteka, by'umwihariko nanjye nkuramburiye amaboko, ndongeye nguhaye icyubahiro, ndagushime ko ngiye kwemera yuko mbumbura kanwa nkavuga. Ni wowe ubikoze, utambwiye ngo mvuge sinabo nicyo mvuga, utampaye ijambo sinabo nicyo mvuga. Ndagushimiye rero yuko ngiye kuntuma ku bwoko bwawe, ko ngiye kumbwira ngo mvuge, izina ryawe nirishimwe. Aya masaha rero nyashi miyaga n'imiraba, nirukanye imigambi yose ya Satani, ntesheje agaciro ibitaguhesha icyubahiro, mpamagaye ubutware bw'Imana ishobora byose. Niwururu kubane nanjye, ibikwiriye aba ari byo bisohoka mu kanwa kanjye, kandi kubibe bivuye ku mutima wawe. Ibyo ku mutima wawe nibyo bikiza ubwoko bwawe, nibyo bihembura abantu bawe, nibyo bihaza abagusonzeye, nibyo biyobora abari bayobye, nibyo bihagurutsa abari bicaye, nibyo bikangura abari basinziriye. Ijambo ryawe Mana n'ukuri, n'ubuzima, n'imibereho, n'ubutunzi. Ndagushimiye ngwino ubane natwe, bana n'abumva inama z'Uwiteka, bana n'abazayumva bwa mbere, bana n'abazagira inyota n'ishyaka ryo gukurikirana ijambo ryawe kuri iyi cana inama z'Uwiteka TV. Ndagushimiye bana nanjye, mwuka wawe wera yururuka bane nanjye, kandi imbaraga zawe zikwire mu bantu bawe bari imbere mu gihugu, abari hanze y'u Rwanda, abazungu, abirabura, abamoko yose. Ndagushimiye yuko ugiye kurangurura ukavugira muri njyewe kugira ngo buri wese abashe ku
kumva icyo umushakaho. Urakoze urakarama rero. Dutangiye utangirane natwe. Nidusoza usozanye natwe. Kandi ibyo wagambiriye aba ari byo bibaho. Mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze urakarama. Ni mu izina rya Yesu nsenze. Nizeye ko wumvise gusenga. Kandi kuri muri uyu mwanya ugiye kutunganyamo ibitari bitunganije. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha. Tugiye nk'uko bisanzwe kubanza gusoma ijambo ry'Imana ari naryo rikubiyemo ubutumwa Imana yampaye. Hanyuma twumve icyo Imana ishaka muri iyi minsi ku bantu bayo. Ubutumwa nzanye nubw'abantu b'ingeri zose, nimvuga b'ingeri zose, hari abantu baba bashaka Imana, hari abantu baba bayifitiye inyota, hari abantu baba bumva ntacyo bibabwiye, hari ababa barabirambitse, mbese uko nabuhawe numvise ko bukubiyemo ibyiciro byose by'abantu, kandi nyine twese turabe Imana, yaba bakiri kure bataramenya iby'agakiza, abo nabo haracyariho gukizwa. Agakiza karacyatangwa, haba hariho abari bananiwe, hari ibibyutsa bananiwe, haba hariho abari basinziriye cyangwa se bumvaga yuko bibarangiranye, aho naho hari imbaraga z'Imana zigera kuri bene abo bantu, ariko nabo babifitemo uruhare. Ni ukuvuga iby'Imana itugenera, mpamya njyewe yuko buri muntu wese agomba kubigiramo uruhare. Imana itugirire neza. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko rwa Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana uko bwanditswe na Yohana, ibice n'umunani. Turasoma umurongo wa 31 wonyine, hanyuma dukomeze dusoma n'ahandi. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'iri jambo uravuga ngo abana ba Aburahamu nyakuri. 31, nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Reka nsubiremo, nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye, na bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Imana y'amahoro itugirire neza. Reka dukomeze dusome ibyakozwe n'intumwa, ibice ni 28, umurongo. Reka dusome ku murongo wa 6. Babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye, barahindura bati ni Imana. Imana ibahe umugisha, kandi mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo rero ni ryo nzanyemo ubutumwa nahawe ku bantu batandukanye. Ntabwo turasoza, ahubwo ngiye kuba nganiriye kuri aya magambo kugira ngo twumve uburyo kuguma mu ijambo. Umutwe w'iri jambo, intego y'iri jambo ni ukuguma mu ijambo, ubutarambirwa, ni ukuhaguma. Ni ku ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Yesu yabwiye Abayuda bari baramwemeye, abamwemeye, arababwira ati nimuguma mu ijambo ryanjye, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa nyakuri. Imana itugirire neza. Kandi nitumara kuba bigishwa nyakuri,
ntabwo iyo umaze kuba umwigishwa nyakuri uva mu ijambo ahubwo urigumamo kugeza igihe mbese uba uzagerera kuwa kuri nyiri ijambo reka bari uko mbivuga Imana amahoro itugirire neza Nuko Yesu arababwira ati abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri Imana itugirire neza tugiye kureba rero impamvu abantu bagiye bananiwe kuguma mu ijambo kandi Yesu we yaravuze yuko tugomba kuguma mu ijambo iyo wagumye mu ijambo ibikomeye iyo bijuguma mu ijambo Ijambo ni iki? Ijambo ni ryo wavuganye na nyiri ijambo. Ijambo ni ya masezerano ufitanye n'Imana. Ijambo ni uko Imana yagutoranyije. Ijambo ni ukuba reka mvuge ngo ni ukuba mu bundi ni ukugira indi gakondo ni ukuba mu budahangarwa. Ijambo kuba mu ijambo ni ukuba mu kuri guhamye. Kuba mu ijambo ni kwa kundi uzagera no mu bikomeye ariko ukibuka ko hariho ijambo kuguma mu ijambo reka nsobanure ngo ni ukutanyeganyega kuba mu ijambo ni ukuguma mu byo wizeye kuba mu ijambo ni ukudahungabanywa n'umuyaga dusomye izi nkuru iri jambo riri mu byakozwe n'intumwa ry'ukuntu Pahuro bamaze kwambuka kiriya kirwa bamaze no gusobanukirwa yuko cyitwaga Merita dusomye ijambo ku murongo wa gatandatu rivuga ngo bagitegereje ko ari bupfa kindutse cyangwa ko ari bubyimbi bariya bari babitegereje bari banyiri igihugu bari bamaze kwambukiramo bacyambukiramo bakonje ngo hariho imbeho ngo babacanira umuriro ngo bamaze kubacanira umuriro muzasome muri icyo gice muzabisangamo ngo bamaze kubacanira umuriro ngo ariko ngo Pawulo we ngo ajya kwegeranya inkwi zo kugira ngo acane uwe muriro Imana idufashe kandi tugirire neza ngo amaze kwegeranya rero izo nkwi ngo niwe igikururuka Arimo yegeranya iyo miganda y'inkwi aracana yegeranya gizo nkashaka gucana umuriro we gucana umuriro we n'ugusenga n'ukuguma mu ijambo hari icyo Pawulo yari yaravuganye n'Imana Pawulo yari yarahamagawe n'Imana kandi asanga guhamagarwa n'Imana kwe agomba kuguma mu ijambo ry'iyamuhamagaye mu ijambo yavuganye n'Imana Kandi natwe uko turi hano namwe mwese abumva ubu butumwa hari abavuganye n'Imana Imana icyambere ishaka nuko abantu bayizeye bayemeye tugomba kuguma mu ijambo Pawulo ngo arangije rero ndimo ndavuga ku muntu wagumye mu ijambo ikimenyetso cy'umuntu wagumye mu ijambo umuntu wagumye mu ijambo uko yitwara Umuntu uzirikana icyo yavuganye n'Imana uko abayeho. Umuntu ubizi neza ko ari inshuti n'Imana. Umuntu ubizi neza ko ubuzima bwe buri mu Mana. Umuntu ubizi neza yuko hari icyo yavuganye n'Imana. Umuntu ubizi neza yuko yabwiwe ijambo rivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera. Nibamara gukomera bakora iby'ubutware. Umuntu wahamagawe n'Uwiteka. Uwo ngu Uwiteka arashaka ko aguma mu ijambo. Pawulo rero nashatse kumutanga urugero rw'ukuntu yagumye mu ijambo. Pawulo ngo arangije yota uwo muriro nyine kuko bageze mu gihugu bakonje. Hariho imbeho, hariho imvura. Ajya kwegeranya imiganda y'inkwi kugira ngo acanuwe muriro. Imana itugirire neza. Aho ndimo kuganisha, ndimo gushaka kubwira buri muntu wese. Aruza kurikirana ubu butumwa ari nabo tuzahura ku ruhande batazareba inama z'Uwiteka nabo ndimo ndababwira ngo igihe cyo kota umuriro w'abandi kirimo gushyirwaho iherezo kirimo kurangira
Imana irashaka kuguma mu ijambo. Kandi iyo wagumye mu ijambo, umuriro ntubura ku gicaniro. Iyo wagumye mu ijambo, amasengesho ntagukamamo. Iyo wagumye mu ijambo, ntagutegereza ibituruka ku bandi. Iyo wagumye mu ijambo, uhita wibuka ko umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri. Ukamenya kwibwirira Uwiteka. Iyo wagumye mu ijambo, nabwo ikintu gikoma ngo uvuge ko upfuye. Ahubwo iyo wagumye mu ijambo, usobanukirwa ko hahirwa bapfa bapfiriye mu mwami, bapfiriye mu ijambo ry'Imana, nuko bakaruhuka imiruho n'imihati. Hari ikintu kijya kintangaza cyahereye kera, kera hanjye ntiwumve, kera ha kera, kera hanjye kintangaza gute umuntu ashobora gukizwa akaba ari umukirisitu, ariko yakumva ikintu cyitwa urupfu akaba ari bwatokesha, akaba ari bwahinda umushyitsi. Kandi ku cyaha ntahinda umushyitsi, kandi kuguhemuka ntahinda umushyitsi, kuguhemukira Imana ntahinda umushyitsi. Imana ibyo ngibyo bidakwiye kuguhindisha umushyitsi. Gupfa uzapfa, ahubwo nupfa uzajya, ahubwo nupfa uzapfute, ahubwo nupfa uzagenda gute. Imana idufashe kandi tugirire neza. Nigeze kubabwira icyigisho kivuga kutishyeshyenga. Rina jambo ryangumyemo. Kubera ko impamvu ryangumyemo, nakomeje kubona abantu benshi bishyeshyenga. Abantu ntibagishaka ukuri, kandi iyo utagishaka ukuri uba wavuye mu ijambo. Ahubwo guma mu ijambo, icyiza kigusange mu ijambo, n'ikibi n'icyiza ijambo rikurinde, kuko ari ijambo rya nyiri ijambo, kuko ari ijambo ry'utegeka, bikaba yavuga bigakomera. Ni ijambo rya nyiri ijambo, ntabwo ari ijambo ryanjye, si ijambo umubyeyi yakubwiye, ni ijambo wavuganye n'Imana, ni ijambo ry'iyaguhamagaye. Imana itugirire neza. Pawulo rero naramukunze, nkimara gusomiza inkuru zo mu byakozwe n'intumwa ibice 28, nasomye umurongo umwe wa gatandatu, ariko namwe muzasome ngo arangije amaze kota uwo muriro wa bene igihugu. Imana idufashe. Ngo arangije ajya gukusanya imiganda y'inkwi ashaka gucana umuriro we. Amaze gucana umuriro we, ngo igikururuka kiva muri wa muriro ngo kimufata ku gikonjo. Aleluya, Imana ishimwe. Kimaze kumufata ku gikonjo, ba bene igihugu bamucaniye umuriro mbere akonje nibo bahindukiye baravuga bati burya wa muntu ni umwicanyi, ntabwo ibikomeye byamuzaho gutya, yari umuntu w'Imana, twe twamwakire nk'umuntu w'Imana, ariko dore igikururuka ntabwo kiri bumureke, dore agiye gupfa. Baravuga batarapfa akindutse cyangwa sabyimbe. Imana idufashe. Ariko Pawulo we nubwo igikururuka cyari kivuye mu muriro yacanye, ni nayo mpamvu nawe mu gakiza ufite no mu gukorera Imana no mu gusenga kwawe wikangwa n'ibikurwanyirizamo, wikangwa n'ibikururuka bivuye mu gusenga, ahubwo komeza ucane. Impamvu komeza gucana, igikururuka Pawulo yagikunkumuriye mu muriro yacanye, ntabwo yagikunkumuriye mu muriro bamucaniye. Cana nawe umuriro wake, wikotu wabandi. Igihe cyo kotu umuriro w'abandi kirarangiye. Igihe cyo gusengerwa n'abandi, wowe ukaba uri uwo kuryama, ukabyuka ukagenda udasenze, ukarya udasenze, mu kazi ntusenge, kirimo gushyirwaho iherezo. Imana yabantumyeho irambwira ngo igihe cyo kota uw'abandi kirimo kurangira. Kandi ikindi, impamvu Imana yagutumyeho ni uko ishaka kucana uwawe muriro, kuko ibyo yibwira kukugirira ni ibyiza ntabwo ari bibi. Imana ishimwe. Pawulo ngo baramushungera, baravuga batari bupfa akindutse, ariko waraguma aracana, yota wa muriro arasusuruka, arangije kumumuriramo igikururuka icyari cyamufashe igikonjo. Hari byinshi cyane nawe bikugose. Amen. Hari byinshi bikugose bishaka ko ari wowe ubwawe wisengera. Icyo ni cyo gisobanuro muri iryo jambo. Hari byinshi bikugose bishaka ko wowe ubwawe wihererana n'Imana. Imana ishimwe. Kandi Imana yambwiye ngo mbibutse ko buri muntu wese yaba ruvuye mu
byaho uyu munsi yaba ari ikiragikiniha kitabasha kuvuga mumbabarire aba bana n'ubumuga bwo kutavuga aba bana n'ubumuga bwo kutumva aba bana n'ubumuga bwo kutagenda ingeri zose imiryango yaba yarakwanze igikururuka kiva mu miryango aho cyaba kiva hose ufite uburenganzira bwo guhamagara Imana niyo waba ubana n'ubwo bumuga bwo kutavuga umutima ubasha kujya imbere y'Imana ni kumuririmbya aririmbye ugakomanga urugi Imana ikumva kuniha kwawe ikumva gusenga kwawe irabizi wenda yuko icyo kibazo gifite ariko ntabwo bivuze ngo yaragusezereye kuko yaravuze ngo mwisi yose uyuba niko Petero yavuze umwisi yose uyuba agakora ibyo gukiranuka nguwo nguwo Imana iramwemera Imana itugirire neza uwo yaramaze ngo guhishurirwa yuko Imana itarobanura ku butoni Imana idufashe ngo Pawulo arangije kunkumurira igikururuka mu muriro n'umuriro yari yacanye uzasome Bibiliya nawe Imana irashaka kucana irashaka kuyihamagara irashaka kuyibwira ibikugoye wabwiye abantu inshuro nyinshi bakumvira ubusa warababwiye barangije baragutara yewe hari nabo babwiye gusenga nibagusengera yego hari nabagusenge hari nabazakomeza kugusengera ariko Imana irashaka yuko wowe ubwawe ucana umuriro wawe ku giti cyawe warangiza ukawota ibikururuka byaza ukabikunkumurira muri uwo muriro niko Imana ibishaka Imana idufashe kandi tugirire neza Imana irangije irambwira rero ngo mbwira abantu yuko ije gucanira abantu bashaka yuko umuriro wabo uhora waka Imana itugirire neza kandi Imana yongera kumbwira yuko ije gutanga umwuka wera kubafite icyifuzo natangiye mvuga yuko hari ibyo Imana itugenera byiza ibona ko bidukwiriye ariko natwe ishaka ko tubigiramo uruhare Imana yacu idufashe kandi itugirire neza Imana yongera kumbwira yuko yarambwiye ngo nitangazo nzatanga ngaha abantu itangazo n'ukuguma mu ijambo ryayo Imana ishimwe itangazo rivuga kuguma mu ijambo ryayo hanyuma ukayitegerereza mu ijambo ryayo ukayisengera mu ijambo n'ukuri n'umwuka byayo iryo ni itangazo Imana yampaye Imana yongera kumbwira yuko nta muntu n'umwe wayiringiye izigera ikoza isoni kereka ba bandi bava mu masezerano nta mpamvu barangiza bagasigara bishyeshyenga kwishyeshyenga naherekera mbibasobanurira kwishyeshyenga ni kwa kundi ubuzi yuko nyamara utabanye neza n'Imana ariko ukaguma ukibwira kuzarya ibyayo ntabwo ariko bimeze maze kumva benshi bavuga yuko ngo Imana ari umubyeyi nibyo ni umubyeyi ariko se kuki yashyizeho igihe cyo guhana no guca imanza ese kuki yashyizeho igihe cyo guhemba no guhana kuki yashyizeho amagambo avuga ngo nimwumva muzumvira nimwumva mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ngo ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izaba iryo jambo se risobanuye iki none si iryo jambo ry'uko inkota batazumvira izaba rya kwari tabwiwe inyoni kwari tabwiwe intama yo mu ishyamba kwari tabwiwe impyisi kubera icyo utaryumva ngo uhindukire Imana irahana nahana yarabivuze yaravuze ati uri Imana yica kandi ugakiza ahubwo Imana irashaka muguma mu ijambo mwifata ijambo ngo muritere umugongo abafata ijambo bakaritora ishoti abafata ijambo Imana y'abantu nyewe ijambo rikomeye nanone irambwira ngo mbwira abo ngabo abantu bavuye mu ijambo badafite n'icyifuzo cyo kurisubiramo hari ukuntu rivamo nyuma ukagira icyifuzo wakumva nk'umuvuga butumwa cyangwa umwuka wera yagusura ukumva ukumbuye ijambo ukumva ukumbuye kubana n'Imana ukumva ukumbuye kuba mu kuri kw'Imana ukumva ukumbuye gusengera mu kuri no mu mwuka haracyariho ibyiringiro yuko bene icyo giti naho cyaba cyaratemwe kibasha kongera gushibuka kikagira amababi y'ibitontomwe ndetse kuruta n'ayambere ariko reka nkubwire wowe wamaze kubihindura ubusa
kwamamaza, wamaze gufata iby'Imana ubihindura nk'ibitarigeze bibaho, ariko wibuke ku Imana ijambo ryayo rivuga muri Zaburi ya 50, haravuga ngo urabikora nka kwihore ukibwira ko mpanye na, ariko umunsi umwe nzabishyira imbere yawe uko bikurikirana. Niba muri korona itarabishyize imbere yawe, Imana yambwiye ngo nkubwire yuko ishungura rirakomeje kandi iracyasezerera abantu. Irinde rero utazasezererwa maramasa wariyirije iminsi ibiri ukavayo ukajya gusambana, wariyirije iminsi ine ukajya kuvuga ubutumwa, ukavayo ukajya gufatanya n'abasebanya gusebanya, va kubi kubidafite umumaro. Harima kandi biragatsindwa ngo gusumirwa n'amaboko y'Uwiteka Imana. Imana yo mu ijuru rero itugirire neza. Imana ngo irashaka yuko muyitegerereza mu ijambo kandi mukaguma mu ijambo, niko ibishaka. Ibyo kwirirwa uvuga ko abagwanuriye bakubeshye, ibyo bireke, guma mu ijambo. Ibyo kwirirwa uvuga ko abakijijwe nyuma we batabawuka busiga, genzura uko wasenze, nusanga waragumye mu ijambo utegerereze mu ijambo. Niba wumva waragumye mu ijambo, Imana yambwiye ko itazakoza isoni umuntu wayitegerereje mu ijambo. Guma rero ku munara urindire, aho ngaho niho Uwiteka ari bugusanga. Kandi namaze kumenya neza ko Uwiteka ntabwo ajya yumva amabwire, Uwiteka ntabwo arya ruswa, Uwiteka nta munyangira agira. Abakwanga ureke ubiwerere bakwange, abakurwanya ubareke bakurwanye, ahubwo guma mu ijambo. Kandi nurangiza utwara ibihamya by'ibyo Imana yigeze kugukorera, nibyo bizatuma imbaraga za Satani nibikubuza gutambuka bigukinguruka. Ibihamya kandi urabifite, ntabwo uzumva ubu butumwa ngo usange udafite ibihamya by'ibyo Imana yakoze. Wafata ngo ubigire intwaro ubwire Satani utiva mu nzira ntambuke, dore ibi ngibi naratambutse kubera Uwiteka. Biremera. Imana idufashe kandi itugirire neza. Ye, hanyuma ngeze ku butumwa rero bw'abantu bavuye mu ijambo. Bamaze kuva mu ijambo babiha n'agaciro ko bavuye mu ijambo. Bamaze kuva mu ijambo bahindura n'ubuntu bw'Imana bagiriwe ubusa. Bamaze kuva mu ijambo bumva ko bakomeye. Bamaze kuva mu ijambo barwanya n'ijambo ry'Imana. Bamaze kuva mu ijambo bashinga amajosi. Uri bwiyumva ariko nubwo wumva ari uko bimeze, Uwiteka aracyagukurikirana, kuko namenye neza ko nta muntu uzazira ikintu atumvise. Ntabwo bishoboka impamvu Imana itazaguhora icyo utumvise. Nuko nasanze na mwarimu uhereza umunyeshuri ikizami mu byo atamwigishije. Ntabwo bishoboka umwarimu yatigishije umunyeshuri imibare ntabwo amuha devoiri y'imibare. Iyo atamwigishije icyongereza ntabwo amuha egizame y'icyongereza. Imana izakubaza ibyo yaguhaye ukabitesha agaciro. Imana izakubaza ibyo yakubwiye ntubyumve ngo ubyumvire ukunde ubeho. Imana izakubaza, ariko Imana ishimwe ko hari n'abahora bateze amatwi ijambo ry'Uwiteka rikababera ubuzima. Kandi impamvu bimeze gutyo ni uko ngo amaraso Kristo yavirigurigota ku musaraba atazigera apfa ubusa, ari naryo jambo rivuga ngo naho amarembo y'ikuzimu yazikuka ntabwo azigera abasha itorero ry'Imana. Niyo mpamvu intore z'Imana zirahari, abubaha Imana barahari. Ngira ngo nkubwire ngo nubwo ubona byakugendekeye gutyo, nubwo ubona wasinziriye ibitotsi bituma udakanguka, nubwo ubona gucana umuriro byakunaniye, nubwo ubona wakuzimanye warahoze warawucanye bikaba byaranze ukaba usigaye wota uw'abandi, warangiza ugatahana amagambo, warangiza ugatahana ibitutsi byo mu mutima no gusebanya,
warangiza ukava kuwo tuhitira mu kabari no mu bapfumu, warangiza ukirirwa warivangavanze. Ariko ndagira ngo ngubwire itangazo rivuga ngo hari abantu bagitegerereje Imana mu ijambo, hari abantu bakizi cy'Imana yabamariye, hari abantu bagikomeje urugendo, kandi byanga bikunda kuko ari we yanziranye abagendwa, abantu banduye imitima ntibazayinyura. Niyo mpamvu ubona igihe wahereye ubeshya uvuga ngo uri umukirisitu, uri umuririmbyi, ariko Imana yakureba ikabona wamaze kuva muri ya nzira kuko umutima wawe wanduye. Niyo mpamvu igihe wahereye ubeshya uvuga ngo usenga Imana kandi uva kumva ikivuze ugahitira no mu bapfumu. Niyo mpamvu ureba igiye kugushyira iruhande rumwe, iserwakira igiye gutwara ibindi ikakujyana. Ariko sicyo naje kukwifuriza, ahubwo naje kukwifuriza ngo wumve kandi wumvire, kugira ngo inkota y'Uwiteka itazakurya ugurya ibyiza byo mu gihugu. Imana yacu dufashe kandi tugirire neza. Imana ishimwe. Hari abantu bumva bashaka kuvuga Yesu neza kandi mukuri no mu mwuka, ibahe umugisha kandi ibahe n'imbaraga, kandi abarwanira ukuri nayo irabazi. Hanyuma rero we muntu namaze kukubwira yuko ugomba gucana umuriro kugira ngo nkurikizeho ubu butumwa bw'abantu bamaze guhindura iby'Imana ubusa, nyamara Imana ariyo yabagize abo bari bo. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe wacanye umuriro ukaba hari wari ufite ikikunanije, ukaba wari ufite ibikurambiye, ukaba ibikururuka byari bibaye byinshi, ongera ukunkumurire muri uwo muriro kandi ntiwemere kuzima. Aho ni uzatabarirwa. Pawulo bageze aho bahindura amagambo baravuga bati burya yari Imana. Imana idufashe kandi tugirire neza. Witsindirwa aho ngaho bavuga kuzakindukira, witsindirwa aho ngaho bavuga yuko uri umunyabyaha. Nuko Imana itaraza gusobanura ibyawe, niza kubisobanura bazabona ko yari Imana, kandi bazongera babyivugire wibihatanira cyane. Ahubwo ongera wegeze inyegeze umuriro mu Mana, ongera ube mu ijambo ry'Imana, ongera utega amatwi Imana neza wumve ikikubwira, ongera ushaka umwuka wera bundi bushasha. Aleluya, iyo niyo password. Ukiranuke ngo umunsi umwe Mose ngo aragenda ajya gusenga kora na Datani na Biramu bamuzengereje, bamubaza bati ubundi wingize iki, harazamuka ajya ku musozi arasenga. Sinzi inshuro yari agiyeyo ngo arangije ngo Uwiteka ku munsi wa gatatu ngo aramubwira ati umva uko mvugana nawe, ati genda ubwira Abisiraheli baze ku mahema y'abanyabyaha kugira ngo igihano ngiye guhana abanyabyaha kitabarimburana n'Abisiraheli. Igihe cya Kora na Datani na Biramu cyo kugira ngo bamirwe n'ubutaka cyari kigeze. Wirambirwa, tegereza igihe cy'Imana. Nubwo bakwanze, nubwo ukora umurimo bakurwanya, nubwo bagusunika ntibakwemere kukuvuga ukuri, nubwo uhaguruka bakakwicaza, nubwo nta jambo ubona ugifite mu bantu, ariko guma mu ijambo ry'Imana. Iryo jambo ry'Imana ni kwa gaciro. Haleluya, Imana ishimwe. Nanjye ndafashijwe, nanjye numvise ngiye gusaba izindi mbaraga zo kongera kuba mu ijambo cyane. Hari ukuntu uba uririmo ariko warangiza ukabona ibigiye kukunyereza ngo akaguru kamwe kabe katembera nka hariya, abagenda mu bunyereri barabizi. Ariko guma mu ijambo, niwe uzarikura, niwe uzarihererwa. Harero niwe amateka azahindukira, niwe uzemererwa, niwe uzayoborera. Imana ishimwe. Niwe uzavugira bagatega amatwi bakumva, niwe uzakura ubwenge n'icyubahiro. Imana ihimbazwe. Zaburi ya 119
umurongo w'ijana na mirongo itatu haravuga ngo guhishurirwa amagambo y'Imana ngo bizana umucyo, amena, ngo byamara kuzana umucyo, ngo bigahesha ubwenge abaswa. Imana ishimwe. Amashuri yo mu isi agira atagaciro, amashuri yo mu isi ubasha kuyicarana, ariko hari ikintu nabonye kitakwicara muri wowe ngo gituze giceceke. Ni ijambo ry'Imana, ni umuco w'Imana, kuko ariya mashuri uba warize bavuga kubye kubyimbirwa ugapfa cyangwa bakavuga kukindutse, ariya ni amasomo burimo gufata. Gumamo. Imana ntabwo ikoresha abasivile. Imana irabanza ikagutreninga. Imana irabanza ikakwigisha uko uzavuga. Imana irabanza ikaguha gutega amatwi abagusebya kugira ngo uzabashe kwirinda nawe gusebya abandi. Kandi kuriya baba bagusebya ni ko Imana ibimanura agaciro, ni ko Imana ibirimo izivura. Imana ishimwe. Ni ko buri mugana ku musozo wo gusoza amashuri warangiza ukagera kuri graduation, ndumva ari uko babivuga. Imana ishimwe. Guma mu ijambo, guhishurirwa amagambo y'Imana bizana umucyo. Zaburi ijana na cumi n'icyenda umurongo w'ijana na mirongo itatu kuzana umucyo kandi guhesha abaswa ubwenge. Imana ishimwe. Mu ijambo ry'Imana tuboneramo ubwenge, mu ijambo ry'Imana tuboneramo umucyo, tuboneramo ubwiza. Mu ijambo ry'Imana ni mu burinzi, umva uko Imana ivugana nawe. Guma mu ijambo ry'Imana, niho ugiye kurindirwa. Imana yarambwiye ngo serwakira igiye guhuha, serwakira uko ameze n'umuyaga mwinshi urenze urugero, ariko nuguma mu ijambo ry'Imana iyi serwakira ntabwo izakubasha kubera uburemere bw'ijambo ry'Imana utuyemo. Guma mu ijambo ry'Imana, niwemere ko iby'isi bikuzimiriza umuriro kubera yuko uyu muriro niwo ukubesha mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Uyu muriro niwo ucana ukaka ukajya ukunywa umuriramo ibikururuka. Hari ibikururuka byinshi, ntabwo nabitondora amazina ngo mbirangize. Ibikururuka ni byinshi. Mu kazi wakora habamo ibikururuka, muri famiye uvukamo, mu yo washatsemo ni byinshi cyane. Ibikururuka by'uburwayi, ibikururuka by'abakwanga, ibikururuka by'amagambo. Ariko ndagira ngo nkubwire, guma mu ijambo kandi ucane. Ucane, ucane, bavuga ko upfuye ucane, bavuga ko wasaze ucane, bavuga ko uzapfa utyo ucane, bavuga yuko udakorera Imana ucane. Ah, rataya sika mini drive netando wayisire. Bavuga ko uzapfa utyo ucane, bavuga ko ubukene urimo utazabuva mu cane. Imana ishimwe. Ucane. Ucane, cana, cana, kandi Imana yemeye kugucanira. Kandi iyo yagucaniye uraka, iyo wamaze kwaka, nawe ujye ukunkumuriramo ibikururuka. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Kandi etope rabini sanse, none sikita rabini baisire. Topere mango yasika. Imana ishimwe. Nukuri Imana igiye gucanira abantu, igiye gutuza abantu mu ijambo. Irabizi kuyifuza, irabizi kuyishaka, irabizi kuyihamagara mu kuri no mu mwuka. Irabizi ntabwo ibyawe ibibwirwa n'abantu, oya, ibyawe igeza kuri tere ikirebera. Ibya abayishaka igera kuri tere ikirebera. Ah, uri mwiza papa, ndagushimiye yuko uzamuye ibendera ry'ubutsinzi ku bantu bagumye gucana, ku bantu bagumye mu ijambo, ku bantu bagusengera mu kuri no mu mwuka, ku bantu bagushaka by'ukuri. Ndagushimiye uri Uwiteka, urakoze. Navugaga ngo cana, cana, wikebuka ngo urebe inyuma utaba mukarot, oya, cana kandi ugume mu ijambo. Nuguma mu ijambo, ibiruta korona biraje, ariko nibigusanga mu ijambo ntabwo bizagira icyo bigutwara, kuko wagumye
mukaguma he mu ijambo Imana izanye ingororano Imana ishimwe ngeze kuri bwa butumwa bwa babantu kandi namwe mu biha gaciro kubera ko impamvu Imana ikibatumaho nuko izumumaro wanyu izumumaro wawe wowe waririmbaga ukabivamo ukabusigaye umwe inzoga ukabusigaye usamba na byose wara izumumaro wawe ni nayo mpamvu yakubwiye kwawe kugira ngo iguhombe izaguhombye Imana yaranambwiye ngo nzabwira abantu batunzwe no kwiba kandi abatunzwe no kwiba yantumyeho ntabwo ari babandi bakora mu mufuka mu isoko gusa ntabwo ari babandi kwanika imyenda hanze ninjoro bakaza kuyitwara oya Imana yantumye ku bantu ari abakomeye ariko batunzwe no kwiba ukabuzi kuba mu kazi keza ariko ukaba ubizi neza ko amenshi ubona ku mushahara uhembwa ari uburiganya yewe irambwira ngo kandi nzabwira abantu mana ndagushime ko wemeye ko nongera kukuvuga yaranga ngo nongere mbwire bene abo bantu yuko nibyo bamaze kwiba bibwira ko byamaze kwitwa ibya kubwa rya jambo yakubwiye ngo kugira ngo iguhombe izaguhombye yarambwiye ngo ije gukuraho ibitayihesha icyubahiro ame kandi ubwije gukuraho ibyo bitayihesha icyubahiro yee ushaka kububa muri kadasteri ubizi kwa amafaranga rayo wibye ni wowe wibwira ushobora kuba uri muri ako kazi uziko bitatu bya sinzi uko babigereranya ibyo ngibyo uziko 80% ku ijana yayo uwinjiza y'umutungo ukura muri ako kazi ari amanyanga ukora ushobora no kuwinjiza ari ruswa urye mbese icyuzi nawe ubona kitaje mukuri kitavuye mu kuba wagiye gukora kitavuye mu kuba ko kwima abenshi bamaze no kwitirira ibyo biba ko ari Imana iba yaciye inzira wakishe waba uri umukobwa ukabona smartphone uzi ko wasambanye ntukavuge ngo Imana yaciye inzira ubona telefone wakishe kandi ureke kwishyeshyenga ahubwo umenye ko urimo gufata ku mwako gusobanurimbira kuri icyo kintu oya reka tuvugishe ukuri erega Imana ije gushyiraho itandukaniro reka mbwira aba bantu rero ubu butumwa bwabo buri reka dusome ijambo ry'Imana nibyo byiza Imana iravuga ariko ijambo ryayo ni ryo kuba kandi ngo irashaka ko tuguma mu ijambo Imana ishimwe ngiye gusoma aya magambo ari mu byahishuwe ibice ni bitatu umurongo wa 15 reka bariho duhera dusome mu izina rya Yesu nzimirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire iyaba wari ukonje cyangwa warubize nuko rero kuko uri akazu yaze udakonje ntubire ngiye kukuruka 17 kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa 18 dore ndakugira inama Imana ishimwe ndakugira inama ungure w'izahabu yatunganirijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke 19 abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano nuko rero gira umwete wihane amena intumwa ntiyicwa ndimo ndavuga ubutumwa bw'uwantumye kandi ni umunyembaraga kandi niwe uri hejuru y'ibintu byose niwe uvuga bikaba yategeka bigakomera
niwe ukinga ntihagire ukingura niwe utanga itegeko ntirivuguruzwe Imana ishimwe yuko aya magambo hageretseho uyu murongo wa 18 uvuga ngo dore arakugira inama Imana ishimwe ibyo byose rero ngo arabizi uko waba wishyira hejuru uko waba utambukira mu rusengero ari ku mutima utarakebwe uko waba ushaka kunza iby'Imana ugatawineguriza izuru kandi itanegurizwa izuru ibyo byose ngo izi imirimo yawe muri ako kazi ukora izi imirimo yawe mu rugo rwawe aho abantu batareba izi imirimo yawe mu cyumba cyawe hahandi herereye izi imirimo yawe mu bibazo byawe izi imirimo yawe iyo watewe izi imirimo yawe izi ko ari uhamagara cyangwa uhita ujya gushaka umupfumu izi imirimo yawe niko ikumenyesheje narindi mbabwira Imana yambwiye ko ubu butumwa ari ubw'abantu banze kuguma mu ijambo ariko nyamara n'ubundi bakavuga ko bari mu ijambo ariko Imana iravuze ngo izi imirimo yawe irabizi ko udashyushye ntubize ntunakonje nturi umupagani nturi n'umukirisitu mubabeshurimo no mu rusengero ujyayo mu ubuhanuzi baraguhanurira barahari banahanura bakahanura barebeye ku myenda n'indesho n'imisatsi n'iki ariko ngo Imana yo izi imirimo yawe irabizi yuko ngo udashyushye uraka ntukonje ntunashyushye irabizi rero byose ongera ugire ukubigenda kandi irabizi ukuntu wishyira hejuru ukumva ko ngo uri umukire ukumva ko ngo ahanuri uku mbese n'abakakugira inama cyangwa bakaguguye urabizi ukuntu uvuga uti njye nagutangira n'amafaranga ukamva imbere urabizi ngo irabizi ngo ukuntu uvuga kuri mbese ukuntu wishyira hejuru ukuntu kandi byinshi wishyizemo hejuru niyo yakinguye umuryango kandi ngo ni nayo ibasha kongera ikawukinga ayiwewe ngo niyo uzi ko ari kwimbwi ngo ibyo wishyizemo hejuru ibyo ujyana kugambanishiriza ubwoko bw'Imana ibyo ugenda ukandagirisha abantu ibyo ngibyo ujyana mu bapfumu ibyo ngibyo hirya w'imihigo uti nungirira neza nzagukorera ukaba utanahura n'umukene ngo umuhe n'igihumbi nukubwiye ko yaburaye ugenda umutaranga ahubwo ushinzwe kwirirwa ureba bambaye nabi n'abameze nabi irambwiye ngo wibuke ko ariyo yagukinguriye urugi kandi ngo ngere unibuke yuko ari ibasha gukinga nibagira ukingura ibyo rero byose ngo yarabibonye ngo ariko ngo nubwo uvuga kuri umukire ngo nubwo uvuga kuri umukire ngo kavuga uti ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye ngo ariko ngo ntabwo ubizi yuko uri umutindi wo kubabarirwa Imana ikugirire neza Imana ikurengere munsi umwe Imana yigeze imbwira ngo ningende mbwira abantu ngo bishyize imbere biciriye inzira bakoze ibyangwa n'amaso yayo ngo nimbabwira yuko ibashubije inyuma ku ntangiro gutangira iramwangwa mbwira bari bafite amazu menshi batabonye bivuye mu kuboko kw'Imana ngo mbabwire yuko basubiye no mu bukode ku ntangiro gutangira kongera ugasenga kongera ugaca bugufi kongera ukinginga Imana kongera ukayishakira mu kuri no mu mwuka none uronge none yambwiye ngo wiyishakira mu bwibone wiyishakira mu bukire bwa uko yariri n'uyu munsi niko ikiri nabwo ihinduka ubwo yambwiye ngo dore nkubwire yuko irimo kukugira inama hano hejuru yavuze ngo ahubwo agakwe kumenya kuri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye n'ubusa kwambara ubusa ntago ari imyenda turunda mu mavarize kwambara ubusa n'ukukurebeka kuguraho mu mutima wawe nta kinezeza kirimo wambaye ubusa ariko 18 yavuze ijambo ryiza niwumva ukumvira uzarya ibyiza byo mu gihugu
nubwo uyu munsi irimo kukugaya ejo yagushima ejo mwaba inshuti ejo yakubwira iti kukwangarukiye nanjye ndakugaruye ejo yakubwira iti kubera ko unshatse ndonge nkugarutseho imana ishimwe iryo nijambo imana igibwira umuntu akanezerwa imana ibwi umuntu ngo nkugarutseho upfa kubuzi ko utari mu bibi yuri mu bibera gishona kukubwira kwikugarutseho iraza no mu bibi buryo igikubwira iti nkugarutseho kandi buryo ibije kongera ikagucunga nyine ikaguhindura ubundi byanga bikunda hari abantu imana yamaze kuvivura ko bagomba kumera uko ishaka ko bamera nibyo igiciro rero guhishukirwa ko hari ukundi imana ishaka kumera na ukemera kumera uko ishaka kumera amen cumi n'umunani rero ho haravuze ngo dore ndakugira inama ungure wizaha urumva imana itakiguha karibu amen urumva imana itakiguhenda henda erega nubwo wakoze ibibi byinshi bingana gute nubwo wagiye ukura mama dukajugunya nubwo wagiye wasambanye ugasayisha nubwo wanaroze ukica n'abantu nubwo wakoze amabi menshi nubwo ndetse we mu mutima wawe wumva amaze kwimikama n'ubugome ariko irimo irakubwira ngo irakugira inama ngo igure w'izahabu ari ubutunzi ifite butandukanye n'ubwo bugukuye mu ijambo hari ubutunzi ifite butandukanye n'ubwo bukubujije kuyiririmbira yarakwishimiraga ukaba ugiye kunywa inzoga no gusambana no kurama hari ubutunzi niyo zahabu ikubwira ugomba kuyiguraho aleluya kandi Yesu yaravuze ngo ndi byose ku muntu mfite amen nge nishyiramo ko nta cyiza nko kurya ubutunzi bwo muma uvuye mu biganza by'Imana n'umuririmbyi yarabiririmbye korari mwarabiririmbye iravuga ngo umugisha Imana itanga ntabwo yongeraho umubabaro Imana ishimwe ngo dorera kugira inama ngugure uyigureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda ubone kuba umutunzi nibyo iby'isi kubitunga ni byiza amafaranga ni meza ariko biragatsindwa kuyatunga ubanje kuba umwanzi w'Imana Imana idufashe kandi tugirire neza nutunga amafaranga uri umwanzi w'Imana ndagutangariza ko nta butunzi ufite ntabwo hari igihe nyine bivugwa gutya bikitwa iby'abaswa ariko nasanze uduke two mu Mana dutanga umunezero dutanga ibyishimo dutanga dutanga ubwiza dutanga ubugingo ibice byo mu Mana ni byinshi kandi irabifite Imana ishimwe ngo hanyuma uyigureho n'umwambaro wera uyigureho agakiza uyigureho guhora wishimirwa nayo naho abantu batakwemera ariko uyigureho umwambaro wera Imana idufashe kandi tugirire neza ngo nuko wambika isoni z'ubwambure bwawe ngo zitagaragara Imana ishimwe niko kwakunda izumva iyo wayegereye wacanye uri mu ijambo wambaye n'umwambaro wayo wera ikubwira iti nta soni zizagukora Imana ishimwe abenshi ngo babumva yuko utazasonza abenshi ngo babumva yuko ngo uzabona ifaranga abenshi oya hari ukuba mu ijambo gahora uhagarikiwe na nyiri ijambo ntukorwe n'isoni niyo waba ushonje niyo waba uri mu kibazo niyo waba nta mafaranga ufite niyo waba wambara umwenda niyo uko mbese hari isoni Imana dore ngo uyigureho n'umwambaro wera nguhisha ubwambure bw'isoni zawe Imana ishimwe urakoze Yesu ngo ngo kandi ngungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke amen wihumishwa n'iby'isi wihumishwa oya ibi biraza gushira Pawulo yaravuze ngo ibyi indani y'ibyo kurya n'ibyo kurya n'ibyinda ngo ariko ibyo byose Imana izabitsemba ahubwo ndakwifuriza ndagusabira gufata uwo muti uwiteka kuzani kugira ngo usiga ku maso uhumuke uhumuke ureba imbere ubundi se nisanga ubundi se urabona ari ku manywa cyangwa ni ku mugoro cyangwa ni mu
urukerera ubundi nisanga wowe urareba ukabona risanga Imana ishimwe yuko izanye umuti wo gusiga ku maso y'abantu kugira ngo babashe guhumuka bamenye ari ryari bamenye igihe kigeze he bamenye aho bagana bamenye aho bava Imana ishimwe hanyuma n'abantu baparitse mu nzira mutagikomeje urugendo Imana ibasubukurire urugendo navugurwa kugera muri iyi si turi abagenzi turatambuka ntabwo tuhatuye hatuye imibiri yonyine ariko kandi zanahasigara 19 abo nkunda bose ndabacyaha Imana ishimwe ko idufitiye urukundo namwe bafitiye urukundo abo nkunda bose ndabacyaha nkabahane bihano nuko rero gira umwete wihane Imana amahoro ikugirire neza nimero zanjye ku nama z'Uwiteka zibaho hari abantu nagiye numva bambwira ibyifuzo byiza urya iyo watanze icyifuzo cyiza cy'ubwenge cya wa undi wahishuriwe ijambo ry'Imana hanyuma umucyo ukamuzaho hanyuma ubujiji bukagenda niko zaburi 119 atubwiye atanga n'icyifuzo cy'ubwenge hari abantu bagiye bambwira ibyifuzo by'ubwenge nanjye numva ndanyuzwe nanjye na niyi saha bashobora kuba barabimpaye rimwe ameza angaha akabashize nari maze igihe ntagera ku nama z'Uwiteka ariko iyo Uwiteka ashyize mikorosi urikase nabi urawurenga ukase nabi korosi urawurenga ni ukwitonda nawe ikorosi ry'Uwiteka ryo rero ni icyitonderwa amategeko n'amabwiriza birakurikizwa ndayishimira rero ko yongeye kuhangeza kuva icyo gihe bami ibyo byifuzo kugera uyu munsi ndacyabibuka nkongera ngo apfukama nkavuga ngo Uwiteka ibyo rero ntago bibujijwe navuze ngo koto wabandi bigiye kuma kurangiza igihe ariko koto wo mukuri no mu mwuka ntago bibujijwe nimero rero muzayisangaho uzumva akeneye kugira icyo yambaza n'icyo yambwira nditaba ariko hari ibyo ntajya mbonera umwanya narabibabwiye gusengera kuri telefone kereka iyo numvise ari ngombwa cyangwa Imana intumye cya mbese ntago mbasha gufatira amasengesho umuntu umwe ngo bigere nimugoroba nsenganye n'abantu 10 kuri telefone ntago nabibasha nireka mvuge ngo wenda si wa muhamagara simbizi kuko buriya nabonye buri muntu wese agira n'umuhamagaro yahamagawemo kandi bikaba byiza iyo umenye ukanawugenderamo nabonye bitanga umudendezo n'umugisha Imana amahoro rero ibagirire neza Yesu abaha imbaraga kandi Imana ihimbazwe kubw'ubuntu n'imbabazi igifitiye abantu bayo reka dusenga turagushimiye uri uwo gushimwa uri Jehova Rafa uri Jehova Nisi uri Elishadai uri data wa twese mwiza ndagushimiye kubw'uyu mwanya ndagushimiye yuko ugarutse gucanira abantu ba kugira ngo babone uko bakunywa muri bikururuka kuri bo kandi ndagushimiye yuko ugaruye imbaraga zo kugira ngo abantu bawe bagume mu ijambo ryawe kuko ari uzabarindira kuko ari uzabahembera kuko ari uzabasubiriza kuko ari uzabakiriza indwa kuko ari uzabaturira imitwaro kuko ari uzumvira gusenga kwabo urakoze turagushimiye senge abantu bose bakurikirana inama z'Uwiteka TV baha umugisha bari bamaze iminsi batahagera ariko urakoze kukinguye ni kubw'ubuntu n'imbabazi ugira erega ntacyo twakwishoboza ariko turagushimiye kujya udushoboza byinshi kandi ukanadushoborera byose icyubahiro ni kibi cyawe tanga umugisha kuri buri umwe wese uzumva ubu butumwa kandi ijambo bumvise ariko icyo waritumye kubera ko wowe tubizi yuko udatanga ibidafite umumaro ahubwo utanga iby'umumaro bugingo bwacu bubyibuhire muri wowe kandi utuyobora inzira nyakuri ducyashe imbaraga z'abadayimo zikomeza gutemba n'abantu bawe ahubwo kiza barimbuka babe benshi
umwuka, mwuka wawe wera yongera yururuka ari mwishi, kandi kirenze icyo utange kwizera mu mitima y'abantu bawe. Wambwiye ko abantu benshi basigara gusengera mu gukeka, ukuru rujijo mu mitima y'abantu, bagusengera mu gukeka, zo mbaraga mbi turazirukanye, ahubwo kukuri Imana yo kwizerwa bagusenga bagufitiye icyizere, kuko kwizera kugira imbaraga nyinshi kuri nyirako. Urakoze, urakarama, senze nizeye gutyo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amena, amena, amena.